abakunzi baradiyo iteme nongeye kubasuhuza aho muri hose, nizere ko muriho mugira ibihe byiza na weekend nziza. Uyu munsi rero ni actualite y'ibibera muri Kongo cyangwa se hagati ya Kongo n'u Rwanda mu minsi ibiri ishize. Mu kiganiro uyu munsi kiba buri wa kane w'icyumweru, nayo nababwiye ko nshobora kutazategereza icyumweru cyangwa se ku wa kabiri mu kiganiro kigiye n'iki kugira ngo aribwo nza kubabwira update cyangwa se uko ibintu bihagaze. Impamvu nabivuze ko ari uko nanjye ndebesheje amaso asanzwe nabonaga ko hari ibishoboka yuko dushobora kubona development nshyashya muri iyi minsi cyangwa se mu minsi ya vuba mbere yo kuwa kabiri, kandi aribwo nari mfite ikindi kiganiro. Nari navuze ko rero niharamuka ari amakuru adasanzwe ntazatuma mutegereza ngo mujye kuyashakira ahandi, ahubwo abakunzi biteme ko nzaza igihe icyo ari cyo cyose cyangwa se abandi bakayabagezaho. Nahisemo rero kuza kubiyababwira kubera ko koko hari ibintu bishyashya, hari ibintu bidasanzwe byabaye nk'uko nabyantisipaga, uretse ko ntabwo wabikura kuri jyewe gusa, nabyumvise yuko mu minsi ibiri cyangwa umwe, ubwo ni ukuvuga ngo hari nka jeudi cyangwa vendredi, yuko Kinshasa hari hateganyijwe inama y'umutekano ku rwego rw'igihugu cyangwa se na Conseil National ku bya sécurité cyangwa bya défense by'umutekano. Iyo nama rero yabaye, itangazo ryavuyemo akaba mu kanya ndibuze kuribagezaho. Ntabwo ari ibyo gusa, ndaza no kubabwira reaction y'u Rwanda. Ndabizi ko namwe mwayiboneye, ariko ubwo ndaza kubabwira ibyo mutabonye. Nkuko nababwiye Kigali ubushize, nababwiye ko barimo bahamagaza bamwe mu barwanyi, mu basirikare baba barwanyi, babatekereza ko ari abarwanyi kubera ko bitegura urugamba. Ibyo byose turaza kubiganira muri iki kiganiro. Akandi kawudiyo ndibuze gushyiraho nkaza no kudevelopa ni ibintu bya Kagame yavuze mu nteko. Murabyibuka ko yagiye mu nteko ntabwo afite ibyo yagiye kuvuga, ntaho bihuriye na Kongo. Aranavuga ati ntabwo ibintu ndibuze kubitindaho, ariko arangije aba ari byo avuga byonyine. Ibyo byose rero ndabigarukaho mu kanya. Ntabwo ari ukugira ngo tubamenyeshe radiyo iteme, ntabwo ari makuru ya information gusa, ahubwo ni no kugira ngo dukangure, dukore ubukangurambaga, dukangurira abanyarwanda baba bari mu gihugu cyangwa se hanze y'u Rwanda, basome ikirere, bajye bareba ikirere, bamenye ibimenyetso by'ibihe. Reka rero ni mu kanya katarambiranye. Communiqué officiel. Le président de la République, chef de l'État et commandant suprême de forces armées de la République démocratique du Congo et de la police nationale congolaise, a présidé ce vendredi 27 mai 2022 à la Cité de l'Union africaine à Kinshasa la réunion du Conseil supérieur de la défense, élargie aux présidents de 2 chambres du Parlement, aux représentants du pouvoir judiciaire et aux responsables de services de sécurité. Il a été question de faire le point de la situation sécuritaire à la suite des récents événements marqués par des actions de provocation répétées et des attaques du M23 sur nos forces armées et des casques bleus de la MONUSCO. À la lumière des différents rapports recueillis sur terrain, il est clairement établi que ces mouvements subversifs qui a été défait et complètement désarmé en 2013
est contre toute attente récemment remonté en puissance avec des armes lourdes, opérant notamment avec de matériel de vision nocturne. Alors qu'il est acculé et privé d'initiative à Tchanzu et Runyoni dans les territoires de Rutshuru, il apparaît lourdement armé à Kibumba, situé à plusieurs dizaines de kilomètres plus loin en territoire des Nyiragongo, avec l'objectif de conquérir le camp militaire de Rumangabo. Pendant que le gouvernement congolais attendait le rapport du mécanisme conjoint des vérifications qui a été activé par le Rwanda, nous avons été surpris de voir qu'il est passé par de représailles, comme il avait annoncé. Le soutien manifeste à cette force négative en est la preuve. Les effets militaires retrouvés sur place, les images détenues par nos forces armées, ainsi que les témoignages recueillis auprès de nos populations, démontrent à suffisance que le M23 est soutenu par l'armée rwandaise. Cette attitude récidiviste vise clairement à torpiller nos efforts de pacification engagés dans le cadre du processus de Nairobi. En conséquence, le Conseil supérieur de la défense tire les conclusions. 1. Le M23 est considéré comme un mouvement terroriste. Il sera désormais traité comme tel et de ce fait, il est exclu du processus de discussion de Nairobi. 2. Une mise en garde est faite au gouvernement rwandais, dont l'attitude est de nature à perturber le processus de paix qui arrive pratiquement à son terme avec les discussions de Nairobi où tous les groupes armés, à l'exception du M23, se sont engagés sur la voie de la paix. 3. Comme mesure conservatoire, il a été décidé la suspension immédiate des vols de la compagnie d'aviation rwandaise à destination de la République démocratique du Congo. 4. Il a été également décidé de la convocation de l'ambassadeur du Rwanda accrédité en République démocratique du Congo pour lui notifier la désapprobation totale du gouvernement congolais. Le Conseil supérieur de la défense dénonce fermement une campagne de manipulation ourdie par le Rwanda, accusant notre armée de collaborer avec de forces négatives pour justifier son soutien au groupe terroriste du M23. Nous saluons la condamnation unanime de cette énième aventure du M23 et de ses parrains par l'Union africaine, les Nations unies, l'Union européenne, les États-Unis, la Belgique et autres. Nous remercions notre population pour le soutien manifeste à l'endroit de nos forces armées et de la police nationale afin d'assurer la protection de notre pays et l'intangibilité de nos frontières. Nous l'invitons en même temps à ne pas tomber dans le piège de l'ennemi en préservant l'harmonie qui règne entre les différentes communautés. Nous en appelons aussi à sa vigilance. Nous tenons à rappeler enfin l'engagement de la République démocratique du Congo dans le cadre du processus de Nairobi conduit par le président Uhuru Kenyatta pour construire une paix durable avec tous les pays de la communauté de l'Afrique de l'Est. Fait à Kinshasa le 27 mai 2022. Je vous remercie. Banyarwanda banyarwandakazi abakunzi ba radiyo iteme nizere ko kuba wumva igifaransa iyo audio nta kintu nkeneye gusobanura ndetse n'ibintu birimo no kuba atacyumva ndabivuga uko byakabaye genda inshamake yabyo kuko ni pozisiyo ya leta nta narizi irimo bafashe pozisiyo ndababwira gusa kuba tumva igifaransa icyo bavugaga. Donc mu bijyanye no gufasha inyeshyamba za M23 zimaze imisi zirwanira za Buhumba, Kibumba, za Rumangabo, bice za Bunagana, za Tchanzu, umuvugizi wa leta ya Kongo aravuga ko
dufite ibimenyetso simusiga ko leta y'u Rwanda iri inyuma ya biriya bitero, ko hari intwaro zikomeye zakoreshwaga n'abarwanya FARDC kandi zidafitwe n'abarebera, ko bavugaga imyenda ya gisirikare itambarwa n'abarebera n'ibikoresho bya gisirikare harimo na goggles, no kuvuga ngo bya bikoresho bikomeye birwana donc bakoresha ninjoro bya armée professionnelle. Ibyo byose rero babifashe bakavuga ko ari iby'u Rwanda. Bafashe n'abasirikare, abantu bari capturé b'abasirikare bagaragajwe, barerekana bake ariko hari n'abandi ibimenyetso bavuze ko dufite preuve, ntago zose bavuze ko bazishize ahagaragara. Yewe n'abasirikare uretse bakurikiye abababonye ariko ntabwo bigeze baberekana muri iyo communique bakoraga. Ikindi gikomeye cya gatatu bavuze ko bahaye warning cyangwa se avertissement cyangwa se gasopo leta y'u Rwanda. Ahangaha naho kwibaza, niba bavuze ko bahaye avertissement ya leta y'u Rwanda, mwibuke ko iyi nama yavuye mu iri tangazo ni inama y'umutekano yo ku rwego rwo hejuru y'umutekano ya defense. Ntabwo gasopo ari ya yindi bavuga ngo ndakwiyamye kuri Facebook, ntabwo ari gasopo bakubwira kuri WhatsApp bagutuka kuri kubabyeyi. Oya, ni gasopo ivuye muri Minadef, Ministre ya Defense, ndetse mu tangazo nako ry'umutekano ya defense y'umutekano wa Kongo. Ubwo rero Rwanda rwo ruzi neza icyo bababwiraga nkuko muri buze kubibona ahangaha mu kanya. Ikindi gikomeye ni Rwanda Air yahagaritswe muri Kongo. Guhagarika Rwanda Air ntabwo ari ibintu byoroshye. Ni contrat itamaze n'umwaka itangiye. Contrat itamaze umwaka itangiye, rumva yakoreraga Kinshasa, yakoreraga Goma, yajyaga Lubumbashi, ahantu hose hari ibikorwa by'umutekano by'ubucuruzi bikomeye muri Kongo. Ni igihombo gikomeye cyane ku Rwanda kubera ko ari izo ndege zari zarafashe iyo linye, cyangwa niba ari indege imwe yarafashe iyo linye irahombye, abakozi bayo nuko biro zabo muri Kongo byose. Urumva ko hari igihombo kirenze symbolique, no decision symbolique yo kuvuga ngo duhagaritse Rwanda. Harimo n'ibindi bya economy, kandi ntabwo ari aha gusa n'ahandi bizakurikira, kuko bamaze kumenya ko n'abantu bashaka guhungabanya umutekano w'ibindi bihugu gusa, bashaka kuzamukira ku bandi, bagira abandi biraro. Ibyo rero nibaza ko igihe cyabyo cyarangiye, kandi kirangiye ubu. Tshisekedi ibyo Kagame yaramenyereye, iterabwo yarashize kuri Kabila n'abandi ba president bo mu karere, ibyo byose bisa nkaho byashyizwe akadomo. Mwibuke yuko President Tshisekedi yaravuze ati hari igihugu un pays voisin ikomeza kujya isa nkaho yagize business guhungabanya umutekano mu karere. Ntabwo ari Kongo yavugaga gusa, n'ahandi. Ni ryari Kagame atisha inyuma y'abarwanya ubutegetsi muri Uganda, muri Tanzania, muri Kongo. Ikindi ni convocation bahamagaye Karega kujya kwisobanura. Ibi ni symbolique, ntacyo yisobanura, ni ukubabwira gusa ati enough is enough. Ntabwo dushobora gukomeza kwihanganira aya manyanga yanyu. Ntacyo ntutangare banavuze bati hambira utahe, kuko n'umupaka ushobora gufungwa burundu. Relation diplomatique zishobora gufungwa. Ibi ni ibintu preliminaire bishobora kuzavamo ibindi. Ibiracyari n'umunsi wa mbere. Ariko banyarwandakazi bakunzi, cyane cyane abakunzi baraditeme, murabizi ko ibi mwabyumviye ahangaha kuri radio. Ubwo nababwiraga nti mwumve Kagame yagiye mu nteko, ibyo arimo kuvuga ntaho bihuriye n'ibyamujyanye kurahiza abantu. Agezeyo avuze complètement ibintu bitandukanye, nawe ubwo arabyivugira ati ikibazo cya Kongo siyo cyanzanye, nta nubwo nshaka kugitindaho, ariko byarangiye ari cyo avuze cyonyine. None uyu munsi nibwo bibaye relevant. Twari tubizi, ntago bikeneye ubusesenguzi buhambaye. Ureba mu maso ye, ukareba uburyo ahumeka insigane, ukumva uburyo arimanganya, akavuga ati sicyo cyanzanye kandi ari cyo cyamuzanye. Yavugaga iby'Ubugande, yavugaga ibya Kongo,
reka mbibutse gato mu magambo magufi ibyo yavugiye mu nteko ubwo yavugaga ko ikibazo kimuhangayikishije ari icya Kongo, ndetse ntabwo ndi bwisobanure iyo audio. Aravuga ati ntabwo imitwe ya FDLR ifatanya n'abandi, ati kandi hari aho dusaba, nibyo turimo negociation kuri ukuntu natwe twakwinjira muri Kongo kimwe n'Ubugande, ariko nibanga hari aho bigera ntidusabe tukinjira tugakora ibyo dukwiriye gukora. Icyo atatubwiye ni iki? Reka mwumve audio ye hanyuma mwikorere analyse. Nagira ngo mbibibutse gusa, ntabwo mvuga ko ndi buyigarukeho nyisobanura, hanyuma mujyanishe n'iyi audio communique ndibuze kwasomera mu kanya. Ikibazo duhanzeho amaso ni ikibazo cyo muri Kongo. Nubwo navuze ko ntari butinde kuri Kongo, impamvu duhanze amaso muri Kongo ni FDLR n'indi mitwe iri muri Kongo ishobora kuvanga na ADF, kubera urabona ko red hari connection. Ibyo tubihanze amaso, ariko tuzabikemura uko bikwiye kuba bikemura. Hari aho twinginga, hari aho twumvikana, hari aho dusaba, hari naho iyo byarenze umurongo tutagira uwo dusaba tukakemura ikibazo uko gikwiye gukemuka. Turacyari muri izo stages zo kumvikana, zo gushaka uburyo kuko ikibazo tureba twese dukwiye kucyumvikanaho, ariko tutacyumvikanyeho kikavamo ko kigiye guhungabanya umutekano w'u Rwanda kubera ko abandi birengagije ibyo twabasabaga. Ubwo nyine niho havamo ko dukora ibyangombwa gukora, twaba twumvikanye twaba tutumvikanye. Ku mutekano w'u Rwanda ni priority. Muri priority zose tugira, umutekano niwo wa mbere, uzi imbere, kuko nta bindi byashoboka hatari umutekano. Umutekano rero abakomeza kwibwira ko tutawukomeyeho baribeshya. Muramwimviye Kagame rero ntabwo ari ntasesengura. Mwebwe ubwanyu musubiza amaso inyuma mubyibukire, musasuye no biganiro byitemerega. Kenshi ndababwira ni cyangwa se mukore mwiyandikishe, kuko amakuru nk'aya ngaya bizakugora kujya usubira inyuma ujye gushakisha, kora reference ku byo twavuze. Ariko iyo uri abone ibiganiro byacu bibona ako kanya kandi ugahita bikugeraho, wowe bikagusanga aho uri, ntibibe ngombwa ko ujya kubishakisha. Noneho iki gihe tukajya tujyana mukibuka ibyo twagiye tuganira, noneho n'uburyo iyi chronology of events twagiye tuyiteganya dukurikije sinye ziva i Kigali. Ntabwo ari zacu, ntabwo ndi n'umuhanuzi, yewe n'abandi bagenzi banjye bakora ahangaha, ariko ibi byose byakwereka ko predictions twakoze zose rero zigenda nk'uko zateguye, ko twarabivuze. Kubera ko Kagame yaravuze ati twavugaga ko ari hafi kujya muri Kongo. Reka ne gutinda ngaruke kuri iyi communique ya RDF. Communique ya RDF yavugaga ko ngo nyuma y'ibitero ngo provocatif ngo amabombe ngo yaguye muri ngo amabombe yaguye za Musanze, cyagiye bavuga ngo Kinigi bahateye amabombe. Rero mpamvu nababwiraga no kugira ngo wizere ko ari amabombe koko yaguye muri Kongo avuye mu mbabare. Ndiho ndabashakira ya communique taza kumva yenda ndiho ngerageza gutinda cyangwa se mfata umwanya utari ngombwa. Ndaribonye itangazo riravuga ryasingwe ku itariki 28 z'ukwa gatanu. Aravuga ati duhereye kuri agression, uburyo mbese bw'ubushotoranyi ngo bwakozwe na FARDC n'ingabo za Kongo kuri 23
z'ukwa gatanu 2022 mu byibuke ko cya gihe bya bitero bya Kinigi bavugaga aho ngo multiple rockets no kuvuga ngo za rocket ibisasu byinshi bitandukanye byaguye ngo ku butaka bw'u Rwanda byarashwe ku butaka bw'u Rwanda FARDC ngo na FDLR cyangwa ngabo za Kongo za FDLR ngo zateye ibirindiro bya RDF ngo nyuma yaho bateye ibirindiro bya RDF ngo ku mupaka ngo maze abasirikari babo ba RDF babiri barashimutwa ngo igihe bariho bakora patrouille cyangwa se irondo maze rero reka twumvikane iyi ni paragraphe ya mbere ni tangazo rifite paragraphe 3 namwe mumbwire agression provocative nkuko bivuga yabaye kuri 23 za ukwa gatanu icyumweru kirarangiye bavuga ko FDLR yateye na FDLR na FARDC ngo byateye RDF kuki batigeze babivuga ko mwigeze mwumva icyo gitero bira bisasu kuva byavugwa harundi wigeze umva ikindi gitero kigeze kivugwa na leta y'u Rwanda aba bantu byaba hari cyabaye ntibagira icyo bavuga bakavuga noneho sinibigaruke naho ngaho ngo ingabo abasirikare b'u Rwanda babiri bari mu irondo barashimuswe mumbabarire mumbwiraho ibyo bintu byigeze bivuga bakavuga ko hari abasirikari bashimuswe ni kinyoma cyambaye ubusa ahubwo bashaka kubera ko na timing y'iri tangazo mu byibuke ko ryasohotse nyuma gatoya yaho aho Kongo yari maze gutanga communication yayo kuko inama ya sécurité ya Kongo yabaye ejo vendredi iri tangazo rya RDF ryasohotse saa 2 za mu gitondo reka dukomeze kuri paragraphe ya kabiri mwumve kwinyuramo cyangwa se contradiction ziri muri tangazo ngo nyuma yaho twashoboye kumenyaho abo basirikari bacu bari aribo Caporal Nkunda Bagenzerize na private cyangwa soldat Ntwari Gade ngo bakaba babitswe cyangwa se bacumbikiwe cyangwa se bafashwe bari mu birindiro bya ngo bafashwe babitswe cyangwa se bari mu birindiro bya FDLR muri Kongo namwe mwumva ikinyoma kuntu kitajya kirarabushyitse wowe ingabo z'igihugu ziri kumwe niza FDLR ziteye ku mupaka zishimuse abasirikari ba Kongo zibashimuse ntabwo Kongo ibafashe ngo ijye kubenteroja ahubwo FDLR ngo niyibafite s'il vous plaît FDLR niyibabitse mbese ni nko gushaka kwerekana se ko FDLR ariyo chef wa commandement za operation or what wiko ngo turahamagarira abayobozi ba Republique Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo bo bakorana bya hafi n'iyi mitwe yitwaje intwaro yakoze genocide kugira ngo ifashe kurekura abo basirikari b'u Rwanda ntabwo ndiho mbabeshye icyongereza baravuga ngo we call upon authorities of the Democratic Republic of Congo that work closely with these genocidal armed groups to secure the release of RDF soldiers. Turahamagarira abasirikari nako Kongo abayobozi ba Kongo bo bakorana mu byumve neza bo bakorana bya hafi n'iyi mitwe ya genocide yakoze genocide yitwara gisirikare gufasha kurekura ngo to secure the release gufasha kurekura abasirikari ba RDF. Timing yitangaza ubwabyo igihe ryasohokeye bijyagombye kuguha igisubizo. Icya kabiri ni za contradiction zirimo. Leta y'u Rwanda yahishe yuko yatewe bagashimuta abantu bayo ntivuge ubu noneho abantu bakabashoye kumenya aho bari se babwiwe n'iki aho bari babwiwe n'iki ko ari muri FDLR bafitemo abantu babo bafitemo iki gituma bamenya ko bari muri FDLR batari no muri FARDC. Ese kuki bahisemo kuvuga FDLR ntibavugiye FARDC? Igisubizo mu cyongereza baravuga ngo the devil is in the details. Ntabwo wirirwa ushakira kure uhita umenya aho igisubizo kirimo amagambo banditse. Barashaka kujya muri Kongo niyo conclusion.
kandi bavuga bati si uko gusa tugomba kurwanya imitwe yitwaje intwaro kuko ibyo byarananiranye, basanga bo barabayesikuriwe, barabashyize ku ruhande, ahubwo kubera yuko tugomba kujya kurekipera abasirikari bacu bari muri FDLR. Mission irahindutse, ibaye kujya kurekipera abantu bacu bafungiye muri FDLR. Kagame yarakwiriye kumenya ko ibintu byahindutse. Ejo bundi natanze impanuro, nubwo ntawazumva bavuga tuzitanga nkande barantuka ariko bajya baca umugani mu Giswahili ngo kinywa cha mzee kinanuka lakini kinasema ukweli. Kinanuka lakini kinasema ukweli. Ntabwo wahakana yenda ko tishimiye ibintu vugira hanga, ariko ntiwavuga ko harimo ari ikinyoma. Ndabongera mpamagarire abantu nka Mubaraka Muganga. Nzi neza ko yashizwe hariya kubera ko Kagame yateguraga nizi ntambara. Abantu nka Kazura, mwongere musubire inyuma murebe amaraso y'abanyarwanda, murebe ndetse n'abacasualties mufite aho ngaho mu Rwanda, umubwire nuko babayeho ubwabo mbere yuko kujya gushaka n'abandi. Namwe murimo muba ba casualties, mukora gikwiriye nta kindi nuko mugomba kubwira Kagame muti no, not this time, not at this time. Twashutswe kera, abantu bose babaye bimuga baragiye muri Kongo, ubu batashye nk'ingunzu, batashye nk'abantu batagira agaciro. None ubu twongera tuye gucika amaguru muri Kongo hejuru y'uburakari bwawe gusa ngo kubera ko ngo wumva urakajwe na Museveni, kubera ko urakajwe na Tshisekedi. Reka rero nongere nsubire inyuma kuri ririya jambo rya Muhozi Kainerugaba. Muhozi haraho nigeze kugira nkavuga nti uyu muntu n'umusazi, haraho nigeze kugira ndavuga nti this guy is stupid, ariko kubera ko nzi ko Museveni is not stupid, nizera ko na Muhozi probably not. No, he's not stupid. Kuko Museveni ntago wambwira ngo biriya ngo byose avuga Muhozi avuga ntabireba. Muhozi umunsi yabyukanye ikintu ati ingabo zacu zehuje ryari. Hari record mufite y'ibyo bintu? Hari ahantu mubizi ngo bahuje? Urugendo rumwe Nyakarundi yakoreye mu Rwanda nako muri Uganda, nabwo bagakora attempt yo gufunga umuntu, nyuma yaho ariko nawe bakamufungura. Urwo ni rwo rugaragaza ko Bugande RDF na UPDF byiyunze. Je turabizi ntitwajya kubitindaho, ntabwo RPF na RDF na UPDF ntabwo byiyunze. Icyo ni kimwe. Ati none nyuma yo kwihuza ubu ngubu ndahamagarira FDLR yuko igomba kuripotinga ku ngabo ku birindiro bya RDF n'ibya UPDF bibegereye. By the way, command iri muri Congo ntabwo ari ya Muhozi ntabwo ari commanding ingabo ziri muri Congo. Ingabo ziri muri Congo ziyobowe n'undi umugeneral, kandi ahavana amabwiriza ntabwo nibaza ko ari kwa General Muhozi. Simvuga ko Muhozi atamenya ibihabera, arabibona aranabisoma arabimenya neza cyane, ariko sinzi ko ari we uvugaho bagomba gutera n'igihe bagomba gutera. No, je doute cyane kuko hariyo ushinzwe operation yitwa Shujaa, ariko ibyo nibindi reka ne kubitindaho. Ikindi nuko yavuze ngo bagiye kuza ngo abatazara bishyize mu maboko ya RDF na UPDF ngo bazakorerwaho operation iri joint operations ikozwe na RDF na UPDF, kandi iyo operation ngo bayihaye n'izina. Ese ubwo namwe hari umuntu wigeze abyemera koko ibintu byabaye? Nabonye abanyekongo batangiye kuvuga ati umwana wa Museveni yavuze ibi. No,
biriya bintu ahubwo biragaragara ko ariho overplayinga ikintu. He's playing too much ikintu ku buryo na Kigali ishobora no kuzamurya. Ahubwo yitonde ko na Kigali ishobora kuzamurya neza cyane. Niba ramuka bamenye ko yabashutse, biriya byose yajyaga hari yari ibintu byo kubashuka, bishobora kuzamuteza ingorane. Genda icyo President Museveni ashobora gukora no kumushyira ku ruhande kugira ngo amurinde ibigeragezo byinshi cyane biri imbere, kuko Kigali ndabizi neza ko igiye kurya karungu. Biragaragara muri itangazo batanze. Nani bagiye kubabwira iyo operation ngo joint operation ngo ukuntu ngo bayise byabereye hehe, ngo yitwa ngo ni operation Rudahigwa. Sinzi icyo bashatse kuvuga, niba ari iyo bya balkanization, niba ari ibiki, simbizi icyo yashaka kuvuga. Yende ijya avuga arabizi, ngiye n'icyo utabizi, ariko ntabwo iyo nama yo kwita operation Rudahigwa yabereye mu mutwe we, nta hantu yigeze bahandi. Ubwo nabo bashobora kuba bayimenyeye muri iyo tweet uyu munsi. Banyarwanda rero, banyarwandakazi, ndabizi neza ko muri bukurikire byinshi umunsi ku wundi, harajya hagenda hahinduka ibintu. Sinzi ko reka ndenda ne kubateguza, bibaye ngombwa nagaruka, ariko ririya tangazo rya RDF ndisobanuye byinshi cyane. Ntibahakanye ibyo bavuze, ahubwo bemeye ibyo Kongo yavuze, yuko bafite ibimenyetso ko bajyaga muri Kongo. Ese abo kaporare babiri barafashwe bafatanwa n'izo za night goggles, berekana ziriya mbunda berekanye biriya equipment zose niza abakaporare babiri. Nikikwereka ko cya kimwaro cya leta y'u Rwanda gishobora kuvamo ibindi. Mugire ibihe byiza rero na weekend nziza. Mwari kumwe nanjye Turashimye Jean Paul mu kiganiro kidasanzwe cyabahaga actualité kuri uyu munsi, ndetse ubwo niba kiganiro bwacyo nicyo yenda gifite n'iryo zina ry'uyu munsi kubera yuko ni actualité y'uyu munsi. Mugire ibihe byiza rero, naho ubutaha. Wakwireba kabona ari kamara, ninde wakwirengagiza abo bangana, ninde ubona amahari ari inzira nyayo.